Cyokabura bene wacyo. Si ubu kiba cyagiye cyabuze umunsi, ndajya gutika mbona byananze, sinzi ukuntu biri buze kugenda. Nizeye mbese noneho. Iki musigaye mwaraba? Kabona kaso niko iyi nzu sha twarayiteranisha. Ntitwayiteraniye, ariko se kuri kumpagarika si mu nzu ya data se? Ni mu nzu yanyu, ariko sha reba umusatsi wawe wabaye ikirara, byararangiye. Abana ntunze ni bana ki? Ikirara si umusatsi n'uwundi ikirara. Ntabwo uzi ko vuye mwabaye. Nonse ino Wenda pantaro kira ninjira mu nzu. ugura ejo bundi imbeba zirayiriye. Wasanze Ino pantaro Uvuze ngo? ejo bundi, imbeba zirayiriye. Ibyo ariko se abasaza iyo mugenda musaza ubwonko bugenda bucukuka bumanuka musaza venge mujye mugabanya ubugoryi. Icyana mana yanjye kirwe mu maso. Iki gisaza mana gifite amafaranga kandi nshaka kujya gutika, hari umwana ashaka kujya kureba. Bebe, bimeze byiza. Ah, niyo mpamvu guhamagaye nanjye ngo ubinyereke neza. Wicare rero. Nubwo ikibazo cyavuye. Mbwira ku makuru yawe. Cyangwa ntubitindire pe, ndabona rwose wambaye neza se. Urakoze. None se wambaye iminsi? Ubu nasanzwe nyine bebe nta n'ikintu gihari cyo kukuramiza, ariko ndagira ngo dukore pafu pafu. Nta kintu gihari cyo kundamiza kuri. Mbana n'ibiraya hano. Oya nyine ntabwo ari ibintu biri butinde, turakora pafu pafu noneho kugira cyavuye kitaza mani twari twanaserereye mu gitondo. Eh, ahubwo reka tugire vuba bwangu dukore ibyo dukora, hari bibisi. We ntugire ikibazo cy'amafaranga arahari. Bebe, uranyizeye? Ndakwizeye. Yego, sawa. Ariko Ariko iki? Amafaranga arahari. Amafaranga? Amafaranga arahari, ntugire ikibazo wowe, ahubwo reka tugire tugende mu kanya kugiye kuba ataraza aha ngaha. Sinzagukumbura pe. Ko nari mfuwe. Oya, arakagenda se. Nibyo wambabaje. Eh, oya ahubwo n'ejo bundi ushobora kuza. Reka ntabwo. Nzajya ngukorera ibintu byose ushaka. Ahubwo ndashaka ko Oya. Eh, nyine uretse uzi ko Viya ageze hano hafi. Ntabwo. Ndashaka ko utaha hakiri kare kuko umusaza nsanze aha ngaha ndi kumwe nawe. Noneho yandika asura pe. Yanshinjaga ibi bisatsi none agiye kugusanga uri aha ngaha. Bebe gira utahe. Urabizi ndakwemera. Gira utahe. Gira utahe. Ugiye he ubundi umpa amafaranga yanjye? Ubure kuza hano. Uvuze ngo? Aho uri habaye iki? Yaje. Yaje aho ngaho. Wabonye ko twageze iwanjye? Nabibonye rwose. Eh, na ase twumvikana ibiciro, twumvikana ibiciro. Urongera unyureremo nyine muri make twumvikane neza. Wajya ngo nangahe, ngo nangahe? Ariko akumiro n'ikorosi bya kwama. Ese ni menshi? Senkani sori. Ubu ni menshi? Baragukama. Ngaho se basi punguza turebe. Senkani cyakoze ndaguhereza 5000, 5000. Ari makeya, nta kibazo, ntabwo napfa kuyemera kuko ari wowe. Ariko se ni abantu baba muri iyi nzu ko mbona ari nini cyane, baba wenyine? Eh, ni njye njyenyine n'akana kanjye kananiye gatoya, ariko tuyibamo twenyine. Ase inusume. Gusa nusoma. Ari iyanjye, yageze hano muri salo gutya. Sisuma ibyawe ni ibiki? Nyamara hano hari abantu pe. Aha nashe ko habereye ikintu kidasanzwe. Erega bebe urataha mu kanya, uretse uri kubona papa ari hano nawe. Ushaka gutaha ariko. Uri koze kugira ngo ugende, turi kubona papa nawe yazanye inda aho guceceka atakwinshi. Urataha mu kanya, amafaranga ndayaguha, ntugire ikibazo. Nabyemeye ntukajye. Nta kibazo rwose, nta kibazo. Ari bishimye. Yumva. Nabwira ko hano mu nzu harimo abantu. Ampaye nka bwese. Ntubyiboneye ese wavuye kandi? Hoya, ntabwo nabyumva, uriya mwana arananiye. Ubuse wa muhungu wawe wabuze? Arananiye. Cyangwa wari wamuzanye Reka. ahandi? Uze mushake n'ubundi. Reka mushake muri iyi nzu, cyo ndamubona. Ni ukumushaka rwose, ibintu ntabwo byumvikana. Uyu mwana amaze kunanira uko byagenda kose. Reka, ibi ntabwo nabyina. Eh? Ariko kiriya cyana ni sawa, yamukuye va mushya, va hano, va. Vamo, vamo, vamo. Sohoka, va vuba. Vamo, twakubonye asore. Areka bwiye mba narakumenye. Yewe rafashe, reba. Ngwino kirikana, ngwino. Umuhungu wawe. Yewe, use ni mama muto. Ngwino hano. Zano kumara icyenda. Ngwino hano sha. Umukobwa avuye he? Aho usanga wavuye hehe? Nsobanura. Rwa maraya. Urava he, urajya hehe? Uri kwa mubona uri kugendana n'uyu Niko sha. musaza. Ndebera ahubwo. Usigaye uza banza wumve. Ah. Usigaye uza gutikira mu nzu yanjye. Ugize habiye byo guti kubiza utese. Ariko akumiro niko sobanura uriya mukobwa cya cyana se ngo bimeze bite? Bye wararo. Ntitubyumvikane. Jideka nta bindi. Umva, ntabyo turi Ibintu ndabikoza meri ukuntu usigaye uzana abana nduta. None se Ibyana ry'amana akaba ariho uza kubirya fiye. isume yanjye yaturutse he? Yaturutse he? Yaturutse aho uyu nguyu nawe aturutse, iyo wari umujyanye wese. Jideka ahubwo fiye. Ibintu ntabwo tuzabibona. Reka meri agera aho. Reka meri agera aho, wowe urabibona. Ariko se wa mugabo, Ah. ko wambwiye ko nko muri iyi nzu muri babiri, wowe n'akana gato, ubu uyu musaza aferera? Se ndi umusaza. Urabona ibi bintu, reba iki kintu. None se ko mbona mungana mwese? Ese ubundi muko wajyaga tukavugana. Uyu mwana. Oya, ntabwo mbyumva. Ngaho nyishyura yanjye nibyo byose, umwanya wanjye wataye. Umva mukobwa, mubwire wowe wikirirwa utinze ibintu, ufata inzira wigendere. Oya. Kuko Mubyigeho, umpereze amafaranga yanjye nifashe. Iki? Njye ndareba. Ariko uransobanura n'uri nta Ntabwo gusobanurira kamera, urabibona wowe, urabibona, urabibona, urabibona. Njya kwishyura. Genda barya bakanani. Ushaka amafaranga nkawe kwishyura. Genda tubivugane, ntabwo ushaka. Nta kiri. Uranshakaho iki? Ngiye nyishyura amafaranga yawe. Aha hantu habaye iki? Ntacyo. Kwa mwana bibanga byagenze ute? Ntabwo mbizi, bazi iryo rizembe. Ntambaza iki? Niko kumanywa mwafatanya umushinga, byagenze ute? Uri kwishyuza amafaranga yacu. Byagenze ute? Amafaranga y'iki se? Twebwe twaryamanye banga kutwishyura cyangwa mu babaye. Ryama ukaryamira ubuki, ryamana nandi, ryamana nandi, bazi iri rizembe wacu. Muzehe, nawe ibintu byo gutikura biri aha. Erega natwe twabaye akazuyaze mu gutika.